aka kanya n'umugisha n'amahirwe tugize yo kugera muri iki gihugu cya Kenya, aho tuje gutembera no gusura abavandimwe nyuma y'igihe kirekire. Turavuga ngo tugere hano dutaramane n'abizera. Tudatinze, reka dusome ijambo ry'Imana iri mu gitabo cy'Abami ba kabiri, ibice byaho ni 2, umurongo wa 19. Tugiye kuvuga kuba uw'umumaro mu gihe cyawe, gukora igikwiye mu gihe cyawe. Igitabo cy'Abami ibice 2, umurongo wa 19. Haravuga ngo bukeye abanyamudugudu baho babwira Elisa bati, dore uyu mudugudu uburyo uri heza nk'uko ubireba databuja, ariko amazi yaho ni mabi, kandi muri iki gihugu imyaka irarumba. Aravuga ati, nimunzanire imperezo nshya muyishyiremo umunyu. Nuko barayimuzanira. Arasohoka ajya ku isoko y'amazi, amishamo umunyu. Aravuga ati, Uwiteka aravuze ngo ahumanuye aya mazi ntabwo azongera kwica cyangwa kurumbya. Amen. Dukomeze n'ubundi muri iki gitabo cy'Abami, ibice byaho 4, duhereye ku murongo wa mbere. Haravuga ngo bukeye umugore umwe wo mu bagore b'umuhanuzi asanga Elisa, aramutakambira ati, umugaragu wawe ari we mugabo wanjye yarapfuye, kandi uzi ko uwo mugaragu wawe yubahaga Uwiteka. None umwishyuza araje, arashaka kujyana abana banjye bombi ngo abagira imbatazi. Elisa aramubaza ati, none se nkugire nte? Mbwira niba hari icyo ufite imuhira. Nawe ati, umuja wawe ntacyo mfite imuhira keretse agaherezo kutuvuta. Aramubwira ati, genda utire ibintu birimo ubusa mu baturanyi bawe bose, ariko ntutire bike, maze winjirane mu nzu n'abana bawe, ukinge utwo tuvuta udusuke muri ibyo bintu byose. Ikintu cyose uko cyuzuye ukibike. Nuko amusigaho, yinjirana n'abana be mu nzu, arakinga, bamuzanira ibyo bintu asukamo. Nuko ibyo bintu bimaze kuzura, abwira umuhungu we ati, ongera unzanire ikindi kintu. Nawe aramusubiza ati, nta kindi gisigaye. Uwo mwanya amavuta arorera kuza. Hanyuma asanga uwo muntu w'Imana, arabimubwira. Nawe ati, genda ugurishe ayo mavuta, wishyure umwenda wawe, asigara agutungane n'abawe. Amen. Icyo nshaka kubabwira, mu gihe gisa nk'iki, dukwiye kuba abumaro muri sekiteri zose Imana idushizemo. Uyu mugaragu w'Imana nk'uko tubivuze, Imana yamugabiye ingabire y'ubuhanuzi. Ku musozi w'ubuhanuzi Imana yari imushyizemo, yabaye uw'umumaro muri kominote yari arimo, yabaye uw'umumaro mu bari bamugose, yabaye uw'umumaro mu bwoko bwe. Nk'uko Bibiliya yabitubwiye hariya, yahageze muri uriya mudugudu, amazi yaho arura, amazi yaho asharira.
abanyamudugudu baza kumutakambira, baza kumukira bamubwira ngo abatabare, kuko bari bamuziho izo mbaraga z'ubuhanuzi, kuko bari bamuziho izo mbaraga zihindura ibihe, kuko bari bamuziho izo mbaraga zimukominika n'ijuru. Baza kumutakira kugira ngo ahumanure y'amazi, kuko yari mu bihe bye. Arababwira ngo munzanire umunyu, hanyuma munyereke isoko y'ayo mazi. Ata wa munyu awuminjamo. Uwo yari ku musozi wiwe w'ubuhanuzi. Uyu munsi wa none hari sekiteri dutandukanye, hari ingabire Imana yatugabiye zitandukanye. Hari abari muri commerce, hari abari mu bucamanza, hari abaririmbyi. Bya bindi byose Imana igushizemo, ukwiye kuba umumaro mu bakuzengurutse, ukwiye kuba umumaro mu bakugose. Yesu ashimwe. Ikibazo uyu munsi wa none dufite, ikibazo uyu munsi wa none isi ifite, nuko abantu ifite mu ngabire Imana yagiye itanga, twese usanga benshi babikora ku bw'inyungu zabo bwite. Babikora bashaka amaronko, bashaka amaramuko, ariko siko byagakwiye. Mbere na twagakwiye gushira inyungu z'Imana mbere. Yesu ashimwe. Nubundi ijambo ry'Imana riratubwiye muri iki gitabo cy'Abami ngo aragenda n'umubyeyi ari ufite umugabo ukorera Imana, yarapfuye asiga amadeni. Umupfakazi wasigaye ntiyari afite ibyo kwishura, ariko agira amahirwe yo guhura n'umukozi w'Imana. Aramutakambira, aramubwira ati umugaragu wawe ari we mugabo wanjye ntakiriho, yarapfuye, niyenda urabizi, ariko yasize amadeni kandi ntacyo kwishyura mfite. Uwishyuza araje, akeneye kwishyurwa ibyo umugabo wanjye yasize ariye. Nta yandi mahitamo mfite usibye kumuha aba bana banjye kugira ngo ajye kubagira abacakara, ajye kubagira abagaragu be, ideni umugabo wanjye yasize rizavemo. Yesu ashimwe. Nta bundi buryo uyu mubyeyi yari afite usibye guhungira ku Mana yonyine. Agira amahirwe yo guhura n'umugaragu w'Uwiteka, aramutakambira ngo agire icyo amufasha. Financially ntacyo yari afite cyo kuba yamumarira, ntacyo yari afite yamuha. Nawe aramubwira ngo uragira nkugirire nte, uragira ngo ufashe iki, aka kanya niki unyifuzaho? Ariko aramubaza ngo mbega hari icyo ufite mu rugo, hari icyo ufite iwawe? Undi ati ntacyo. Niko gukora iriya acte prophétique, kuko muri we yari afite izo mbaraga, muri we yari afite ubwo bushobozi, muri we yari afite communication n'ijuru. Aramubwira ngo genda utire abaturanyi ibintu, ugenda uminjamo ya mavuta, unyanyagizemo ya mavuta. Ahagaze mu mwanya we, agiye kuba umumaro mu gihe cye. Nta zindi nyungu yarebaga ku ruhande, zari inyungu zo kurengera umugaragu w'Uwiteka. Aricyo kibazo uyu munsi wa none dufite. Mbega abo bakozi b'Imana bashobora kuba ab'umumaro mu gihe cyabo, bashobora kuba ab'umumaro muri sosiyete, bashobora kuba ab'umumaro mu midugudu yabo, bashobora kuba ab'umumaro mu bihugu batuyemo, turabafite? Icyo ni ikibazo. Icyo ni ikibazo.
uri muri bizinesi runaka, mbega uri umumaro muri ba bandi bakugose, uri umumaro mu bapfakazi bari iwanyu, uri umumaro mu mfubyi ziri iwanyu, uri umucamanza, uri umumaro muri ba bandi bakugana mu nkiko, uri ku musozi wa entertainment, uri umumaro muri iyo ngabire Imana yaguhaye. Ikimana yaguhaye kimariye iki abakuzengurutse? Ikimana yakugabiye kimariye iki ba bandi bose bakugose mu mudugudu w'iwanyu, mu gihugu cy'iwanyu? Dukwiye guhindura tukaba abo mumaro muri sosiyete, dukwiye guhindura tukaba abo mumaro mu bihugu byacu, dukwiye guhindura tukaba abifuzwa n'abantu. Uyu munsi wa none dufite icyashya, itorero ntirigifite icyanga ryahoranye, abakristo ntibagifite icyanga bakakwiye kuza bashaka mu itorero, ntibakiri kubonamo icyo cyanga, ntibakibonamo ubwo buryohe. Kubera iki? Ba bandi bakaje basanga, ba bandi bagakwiye kuza baririra, babigize bizinesi, babigize ubucuruzi, ntibakiri umumaro kuba bagose bose. Kristo Yesu ashimwe, Yesu ahimbazwe. Duhindure tube abo mumaro, duhindure tube abo mumaro mu bihugu byacu, tube abo mumaro mu bwoko bwacu, tube abo mumaro muri sekiteri zose. Ikimana yakugabiye, ikimana yaguhaye, ukwiye kuba umumaro. Imana ibaha umugisha. Murakoze.